Ikaze kuri mwese. Perezida w'igihugu cy'u Rwanda usanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo zarwo ufite ipeti rya Major General akomeje kuzamura mu ntera abagaba bakuru mu nzego z'igisirikare cy'u Rwanda gikomeje kwiyubaka umunsi ku munsi. Bikubiye mu itangazo yashyizwe hanze na RDF tariki 19 z'ukwezi kwa munani, itangaza ko Andrew Nyamvumba wari koloneli mu gisirikare cy'u Rwanda hawe ipeti rya Brigadier General ndetse atahabwa n'imirimo umishya. Akaba yinjiwe mu rwego rw'abofisiye general cyangwa se abazwi nka official general bakuru mu rwego rw'u Rwanda, akaba ari nacyo cyiciro cya nyuma mu nzego nkuru z'igisirikare mu Rwanda. Andrew Nyamvumba yaherukaga kuzamurwa mu ntera muri Nyakanga mu 2018 ubwo yakurwaga ku ipeti rya lieutenant colonel akagirwa colonel, ndetse kuva icyo gihe yahise ahabwa inshingano nshya zo kuyobora urwego rushinzwe ubutasi mu gisirikare cy'u Rwanda ruzi nka JDM cyangwa se G2, akaba ari urwego rukora ibijyanye n'ubutasi mu gisirikare RDF cy'u Rwanda. Kandi ibi nyuma y'uko Andrew Nyamvumba yahawe izi nshingano komeza kuzitwaramo ndetse no kurangwa n'ubupfura, byongeye kumuhesha ko yakongera kuzamurwa mu ntera. Gusa mbere gato yuko ahabwa izi nshingano mu mwaka wa 2018 yakoraga mu biro by'umukuru w'igihugu ushinzwe ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zose zitegurwa muri presidence y'u Rwanda cyase mu nteko y'umukuru w'igihugu Village Urugwiri. Ibi byose rero kubakomeje kuzamurwa mu ntera n'ikimenyetso cyiza cyuko akorana umurava ndetse n'umuhati imirimo akomeza gukora umunsi ku munsi muri gahunda ihari yuko igisirikare cy'u Rwanda kigomba kwiyubaka ndetse kikaba igisirikare cyiza kirangwa na discipline ndetse n'ubutabazi hirya no hino nk'uko bikomeza kugenda bibaranga aho bakomeza kugenda bakora hose ari Cabo Delgado ndetse no muri Central Africa. Ni ingero zivugira ndetse n'ishimwe rikomeza gushimirwa izi ngabo z'u Rwanda zikomeza kwitwara neza nyuma yuko akomeje gukora imirimo ye neza na kangononwa kandi akorana imbaraga. Byatumye mu mwaka wa 2019 yahawe kuyobora ishami rishinzwe iterambere n'ubushakashatsi mu gisirikare cya RDF cy'u Rwanda. Ibi byose akomeza kugenda byitwaramo neza niko akomeza kugenda zamurwa mu ntera umunsi ku munsi. Nyuma gato yuko kandi Perezida Paul Kagame w'igihugu cy'u Rwanda usanzwe n'umugaba mukuru wacyo akomeza kugenda ashimira buri umwe ariwe wese n'umunyarwanda uwo ariwe wese turetse no mu ngabo z'igihugu ugerageza gukora ibikorwa by'indashyikirwa wese arashimirwa ndetse akanahabwa umudari w'umurinzi w'igihango ndetse ukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda n'u Rwanda bakomeze batekane umunsi ku munsi. Uyu Brigadier General Andrew Nyamvumba kuko byahise bitangazwa kuva iri tangazo rishyizwe hanze biratabishyirwa mu bikorwa nakiri koronera ahubwo ni Brigadier General Andrew Nyamvumba nyuma y'imirimo yarahawe yo kuyobora ishami rishinzwe iterambere n'ubushakashatsi mu gisirikare cy'u Rwanda byatumye muri Kamena mwaka 2021 agirwa umuyobozi ushinzwe ibikorwa n'amahugurwa mu gisirikare cy'u Rwanda. Ibi byose akaba ari ikimenyetso none kigaragaza ko inshingano akomeza kugenda ahabwa azikora neza ndetse n'ibihamwa na benshi bakomeza gukorana nawe mu gisirikare RDF cy'u Rwanda bagaragaza umushake ndetse n'umuhate mu gukora ibishoboka byose kugira ngo u Rwanda ndetse n'inkiko zarwo bikomeze ibitekane ndetse birindwe ibitero ibyo ari byo byose bishobora kwibasira igihugu cy'u Rwanda ari bikorerwa kuri murandasi ndetse n'ibishobora gukorerwa ku butaka bw'u Rwanda. Ariko igisirikare RDF cy'u Rwanda gikomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo inteko ndetse n'ibice by'u Rwanda bikomeze bitekane umunsi ku munsi. N'inshingano akomeza kugenda ahindurirwa umunsi ku munsi none bitumye uyu munsi tariki iza mu ijoro ryatamutse tariki 19 z'ukwezi kwa munani yongera guhindurirwa ipeti akurwa ku ipeti rya colonel yari afite ahita agirwa Brigadier General. Mu kwezi gushize nibwo Perezida Paul Kagame nanone yongeye kuzamura mu ntera abasirikare bakuru mu rwego rw'igihugu cy'u Rwanda cyase ingabo RDF aho mu minsi ishize yazamuye Nkubito Eugene amukura ku ipeti rya Brigadier General amushyira ku ipeti rya Major General. Nyuma yaho gato mbere yuko Nkubito Eugene azamurwa mu ntera hari abandi ba ofisiye nabo bane bo ku rwego rwa ofisiye general bazamuwe mu ntera. Wakaba ari Ronald Rwivanga umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda RDF wakuwe ku ipeti rya colonel agashyirwa ku ipeti rya Brigadier General nawe bitewe n'umuhate ndetse n'icyizere benshi mu bakorana nawe ndetse n'abanyarwanda muri rusange bamubonamo. Bikaba byaratumye umukuru w'igihugu usanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda akura Ronald Rwivanga ku ipeti rya colonel ndetse amugira Brigadier General nawe yinjira mu muryango mugari w'aba ofisiye general. Kandi ku munsi nibwo Vincent Nyakarundu usanzwe
ari umuyobozi w'urwego rw'ubutasi mu gisirikare cy'u Rwanda, nawe yakuwe ku ipeti rya Brigade General ndetse ahabwa umwanya wa Major General. Nabyo bishimangira imirimo myiza, ubupfura ndetse no kwitanga bikomeza kuranga aba bayobozi bakuru mu nzego nkuru z'igisirikare cy'u Rwanda. Ku munsi umwe kandi Willy Rwagasana, nawe usanzwe uyoboye urwego rw'igisirikare kidasanzwe kirinda umukuru w'igihugu, nawe akaba yarakuwe ku ipeti rya Brigade General agirwa Major General, nk'ikimenyetso nanone cy'ubwitange ndetse n'umuhate gukomeza mu kurinda igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abakuru b'igihugu cyabo. Dore ko uyu mutwe Willy Rwagasana uyoboye ari umutwe uyobora abakuru b'igihugu mu nzego nkuru za leta hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba n'umutwe ufite inshingano zo kurinda umutekano w'abayobozi bakuru ndetse harimo n'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Ku munsi umwe kandi akaba harazamuwe urukika rwa Karusisi, akaba we ashinzwe cyangwa se ari umuyobozi w'umukuru w'igisirikare kidasanzwe cyangwa se w'umutwe w'ingabo udasanzwe uzwi nka Special Force, akaba nawe yarakuwe ku ipeti rya Brigade General akagirwa majoro general. Ibi byose rero ni ikimenyetso kigaragaza ko hakomeje kugaragara ubwitange ku basirikare b'u Rwanda, ndetse ibyo bakagenda babishimirwa umunsi ku munsi uko bakomeza kugenda bahindurirwa inshingano mu gihe u Rwanda ruvuga ko rutewe impungenge n'imitwe yitwaje intwaro ikomeje gukora mu burasirazuba bwa Congo, harimo umutwe wa FDLR Interahamwe ukomeje gukoranira hafi n'igisirikare cy'iki gihugu, bivugwa ko uza kuya mbere mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ndetse n'indi mitwe ya FLN n'indi igiye itandukanye na RNC, imitwe igiye itandukanye ikorera mu bihugu bigiye bitandukanye mu karere k'Afurika y'Ibiyaga Bigari ndetse n'ibindi bihugu hirya no hino. Niko igisirikare cy'u Rwanda gikomeza kwiyubaka umunsi ku munsi mu bitero ndetse no kubasha guhangana n'ibyo aribyo byose bishobora kuza biturutse mw'ibyo bihugu byo hanze. Reka rero twifurize aba bagaba bakuru b'ingabo z'u Rwanda guhera kuri Andrew Nyamvumba, Nkubito Eugene, Ronald Rubivanga, Vincent Nyakarundi, Willy Rwagasana ndetse na Karusisi gukomeza kumererwa neza mu nshingano nshya bahawe, ariko abanyarwanda benshi babitezeho umusaruro kandi uhagije. Icyizere umukuru w'igihugu yababonyemo n'abanyarwanda muri rusange nicyo bababonamo, reka ibihe byabo bizaba ibihe by'amata n'ubuki, kandi bakomeze bagire ibihe byiza mu nshingano bari kugenda bahabwa umunsi ku munsi.